mwaramutse tugiye kureba uburyo ushobora guteka isombe itagira inyama. Turaza gukenera ikiro cy'isombe. Murareba ni isombe ikorerwa muri Togo. Marike yitwa Pendu, ariko ushobora gukoresha isombe iyo ari yo yose bitewe n'iyo ufite cyangwa niyo wabona ku buryo bworoshye. Iki ni ikiro. Turaza gukenera ibibiringanya bibiri. Turaza gukenera utwungu tune nkuko mutureba. Turaza gukenera inyanya 5. Turaza gukenera ibitunguru bibiri. Ushobora kuba ufite ibingibi bitukura cyangwa ufite n'ibyumweru nta kibazo, ni ibitunguru bibiri. Turaza gukenera ibi bitunguru, ibi byo bituma n'isombe ihumura neza. Turaza gukenera persile. Nuvango ushobora gushyiramo kano kose cyangwa gashyiramo mwatsiye. Ikindi ufite na seleri wayishyiramo, ariko ngiye nkunda gukoresha persile n'ibi bitunguru. Uraza gukenera n'imifungo 2 ya epinari. Ushobora kuba ufite epinari ziri konjere ariko n'izitari konjere nta kibazo. Izi ngizi ngenzi kunda ko zituma zoroshya isombe yanjye. Rero turi bukenere na champignon cyangwa ibihumyo. Ngiye ndakoresha udupaki 2, ariko ushobora no gukoresha agapaki kamwe. Ngiye ndi gukoresha udupaki 2 kugira ngo isombe yangize kugira ibihumyo byinshi. Ndaza gukenera sauce tomate akanuza kamwe. Ndaza gukenera tungurusumu. Iyi tungurusumu yose ndayishyiramo. Akenshi ushobora no gushyiramo n'utunuza 2. Urakenera umunyu. Hano uraza gukenera amavuta. Hano amavuta nkunda gushyiramo ibihiko 4. Ibihiko 4 by'aya mavuta ya huile d'olive kugira ngo isombe yanjye ibashe kugerwaho, ibashe kuza koroha kandi amavuta abashe gukora. Ubwo rero mukanya ndaza kubereka uburyo turi bubaze kubivanga. Uburyo ngiye gukora kano kanya, ngiye gupfundura ino sombe yanjye, nirangiza nyishyire mu isafuriya mbanze nyibize bwa mbere. Ubwo naho mukanya. Ndaba ndetse mu gitunguru cyane gise nk'igishya. None ubu ngubu ngiye gupfundikira. Ndapfundikiye, mwarebye aho nashyize isombe yanjye yabize. Ngiyi hano ngerageza kuyigaragura kugira ngo ise nk'iyivanga. Ikindi ntabwo nyipfundikira kugira ngo wa mwuka w'igisombe ushiremo usohoke ujye hanze, kuko yipfundikiye ugumamo wanayirya ukabona ko icya gisombe kikirimo. Rero nagerageje kuyipfundura kugira ngo umwuka ugende usohoka. Ngerageza no kuyigaragura kugira ngo nayo ise nk'iyivanga. Ubwo nanjye nakomeza ndwara n'iki gitunguru cyanjye kugira ngo kidashya cyane. Iyo kimaze kuba ibijugwe maze kugaragura nk'inshuro nk'ebyiri, sukamo cya kindi gihumura, bya bitunguru 4 naberetse. narangiza nkongera nkapfundikira.
ndarindira nk'iminota nk'ine gise nk'igihwanye nk'iminota ine. Ndaba ndetse ngenda ngaragura kugira ngo kitaza gushirira kigafata hasi. Murabona ko kigenda gihindura ibara gisa nkaho kirimo ijugwe. Ndongera mpfundikire n'indi minota ibiri. Ya sombe yanjye nayo ngiyi hano iracyari kubira, ariko nkagerageza nayo kugenda ngaragura, kandi umwuka nawe ugenda ushiramo, wa mwuka w'ikibisibisi. Irarangiye, ntago ndinira ko igitunguru cyanjye gisa neza. Utasukamo za champignon, utasukamo bya bihumyo byanjye, nabyo nkagaragura. Urabona ko bisa nkaho bigiye kwivanga byose. Narangiza nkapfundikira, narangiza nkagabanya umuriro, ndashyira muri kane, hano muri kane, kugira ngo bitaza gushirira. Ndongera nkagaruka nkaza kureba, nkongera nkagaragura. Urabona ko ntabwo ibihumyo byanjye byari byafata akarange neza. Hano iyo ushatse uhita ushyiramo n'umunyu. Iki gihiko cyuzuye, kuko isombe yanjye n'imboga ni byinshi, nshyizemo iki gihiko. Gusa bitewe n'uko ukunda kumva cyangwa icyo ushaka kugenda wongeramo, ndabashyizemo iki gihiko ndibuze kumva niba ukoze, niba ari uwo nkunze, ariko ngiye nkunda umunyu mukeya. Igihiko kiraba gihagije kuri njyewe. Murabona ko ibihumyo byanjye bitangiye gufata akarange, n'amavuta atangiye kwinjiramo, cyane cyane n'ibihumyo byibyarira amazi. Ubwo ndakomeza mbigaragure. Ngiye kongera ndindire iminota ibiri. Na ya sombe yanjye iracyari hano, nayipfunduye. Mu by'ukuri kuyipfundura ikareka ikazita umwuka nibyo byiza, bituma ba bantu bagira ikibazo cyo kurwara umutwe cyangwa badakunda cya kintu kigira usombe kibasha gushyiramo. Kandi uko ugenda uyigaragura niko bigenda bishiramo neza, kandi igenda inashya. Ngiye gushyiramo twa twungu. Twatungu natwo ndadushyiramo mbigaragure. Ntabwo mba nshaka ko ndindira ko bigira bishya ngo bihwane, kuko n'ubundi busukemo ya sombe yanjye birahwaniramo mu isombe.
nabyo ndabishyiramo ngaragure ndindire nk'iminota 4 naho kugira ngo bifate akarange ndetse bifate na ku mavuta. Ndongera mpfundikire ndindire iminota 4. Ahangaha rero intoryi zanjye uko muzibona nakase nagerageje gukata ntoya, ngiye kuzishyira mu yindi safuriya bariho nza nk'uziteka kugira ngo zise nk'izihwana. Ndangiza ndashyiramo amazi make kugira ngo zo gufatamo hasi, n'utuzi duke cyane, ni amazi ntabwo ari amavuta. Nindangiza mpfundikire cyo nibagiye kubabwira nuko isombe yo nayivanyeho kugira ngo mbashe kubona uko izi ntoryi zanjye nazo mbasha kuzitegura bino bibiringanya byanjye. Uvango nazo ndazireka umwuka use nk'uzihisha na twatuzi nashyizemo turafasha intoryi kudafatamo hasi. Ubundi ndazamura ashyire muri 5 ho. Ubwo mu gihe ndindiriye kuri izi ntoryi muri 5 neza naha ndashyira muri 5. Mu gihe ndindiriye kuri izi ntoryi zishya ndakomeza ndebe za mboga zanjye za hano ndi kuzigaragura. Zigaragura neza buhoro kuko nashyizemo twatwungu kuko ngaraguye cyane bishobora gushwanyuka. Nindangiza mfate za epinari zanjye nateguye, nindangiza mfate za epinari zanjye nakase neza nazo mbashe kuzirambikamo. Mbere yo nzigaragura ndasa nk'uzireka gutya, ubundi mpfundikire umwuka use nkaho utuma zibasha guhwana. Ngiye gupfundikira ndagaruka nyuma y'iminota mikeya nza kureba uko zabaye. Nkuko nababwiye rero ndagaruka, murabona ko imboga zanjye zisa nkaho zahwanye, ubona ko zahoberanye ko navuga. Nindangiza ndagaragura bukeya kugira ngo se nk'uvanga. Urabona ko ndazivanze. Kuzivanga neza na ya myungu yagiye, urabona ko iri gushya neza rwose. Ubu rero ikintu kigezweho ni perisile. Murazibona perisile zanjye ntinda kuzishyiramo kugira ngo ka gahumuro ka perisile kaze kugaragara kubonekamo. Nkuko nabikoze kuri epinari na perisile, ngiye kuzireka zifata agahumuro nako zifate nazo zize guhoberana. Icyo nkora ni ukugabanya umuriro, ndongera mugabanye ndawugeza hano muri 3, ubundi ndeke na perisile zanjye zize guhoberana. Murazibona za ntoryi zanjye nta kintu ndi buzikorere, zo ndakomeza nzireke nje ncungana nazo ku buryo zidafata hasi, kandi ninza kubona zisa nk'izihoberanye
ndaza gushyiramo akunyu. Urabona ko ntabwo ziragira. Mu kanya ndi buze kugaragura nazo nazirekeye muri 5. Nagarutse, urabona ko na za perisile zanjye zahoberanye, muri kubibona. Nabwo ndongera ngaragure. Zigaragurane byivange. Nindangiza ndafata za nyanya zanjye nakase neza nzishyiremo nk'uko nabigenje kuri epinari. N'inyanya nabyo niko ndi bubigenze. Ndahita mpfundikira inyanya nazo, ndahita mpfundikira. Ndangiza gupfundikira ndagaruka zisa nkaho nazo zahoberanye. Nkahita ngaruka ku ntoryi zanjye. Intoryi zanjye muri kuzibona ko y'amazi nashyizemo yakamye. Kubera intoryi nshaka ko nzishyiramo, ndagira ngo nshyiremo akunyu kugira ngo ninjya nduhekenya njye numva ko harimo akunyu gakeya. Rero ndamamagizamo akunyu gake rwose, nk'agace k'agahiko gake cyane, kugira ngo nindurya nze kugira ni agace k'agahiko rwose nshyizemo. Ndagaragura, nindangiza nongere nzireke iminota mikeya. Nongera mpfundikire, nongere iminota mikeya. Icyo nashakaga ubu ngubu ngewe ndabona nkigezeho. Uburyo nazishakaga nuku, bisa nkaho zahiye. Ntabwo zihiye cyane cyane ziri buhire mu isombe yanjye. Ubu ndazireka gutya ite nzimya. Najimije, nindangiza nzipfundikire, nongere ngaruke kuri za mboga zanjye zindi ngaragure. Nk'uko mubibona urunyanya rwagiye rushya narwo. Iyo ushatse inyanya urazihata ku buryo kano gashishwa katagaragara, ariko ngewe uko ari imboga ari isombe nta kibazo, nge ntacyo kantwara ndakarekeramo. Niyo nkabonye kari mu isombe ntacyo kaba kantwaye. Hari abakabona bakakabaderanja, ariko nge nta kibazo rwose. Ubu rero ndazivanga imboga zanjye. Nindangiza mpuzanire sauce tomate nk'uko nababwiye. Ni akakebe kamwe nakoresheje. Nayo mvange. Urabona ko ndi kubivanga neza, nivange nayo. Nindangiza nzane za ntoryi zanjye nzisukemo. Za ntoryi zanjye nazisutsemo.
ko nazisutsemo mara ukuntu imboga zanjye zisa neza cyane rwose. Ngiye kurindira nk'umunota umwe wonyine zise nkaho zose zegerana. Ngiye gupfundikiraho gatoya. Noneho murana ko yasombe yanjye nayo ubungubu n'umwanya uragezeho kugira ngo nyishiremo. Urabona ko imboga zanjye rwose zimeze neza, zahwanye cyane. Ubu ngiye gushyiramo yasombe yanjye. Urabona ko isombe yanjye mbashije kuyisukamo. Ndagaragura kugira ngo isombe yanjye igende ihure na za mboga. Urabona ko kwa kurira ababwira ati ndashyiramo ibihumyo bibiri. Urabona ko ibihumyo bigenda bigaragara, bigenda bikunda cyane iyo nkibona. Izi mboga zanjye ukuntu zimeze murabona ko ntago zose zirahwana. Ngiye kuzirekera ku mashyiga bitogote cyane, gusa ndabona amazi asa nkaho ari makeya. Ngiye gushyiramo iki kirahure cy'amazi. Nicyo ngiye gushyiramo kino kirahure cy'amazi, ariko ko ndagiye kugicisha mu isafuriya yanjye yahoze nk'isombe kugira ngo isombe yose mbashe kuyivanamo. Ubu noneho rero ngiye kureka isombe yanjye nk'iminota 30. Nongeye kuyirekera ku mashyiga nk'iminota, turagaruka nyuma y'iminota 30 babwira ikindi twongeramo. Ngiye kuyipfundikira nyuma y'iminota 30 ndababwira ikindi twongeramo. Noneho umuriro ndawusiga muri 6 hano kuko nshaka ko isombe yanjye ishya neza. Ndayisiga muri 6. Ya minota 30 rero irashize. Ubu noneho ndapfundura isombe yanjye ndebe. Isombe yanjye murabona ko imeze neza. Urabona ko bya bihumyo nababwiraga biragenda bigaragara. Ko n'agatori kagaragara neza. Ubu rero ngiye kuryaho numve niba yahiye. C'est bon. Isombe yanjye yahiye, gusa ubwo
ngiye kugabanya umuriro, ngiye kuba nshyize muri 2. nzane ya tungurusumu yanjye, murebe ya tungurusumu yanjye. Ubu nibwo ngiye kuyishyiramo. Nanze kuyishyiramo mbere kugira ngo itaza gushya cyane umuhumuro wayo ukagenda. Ubu nibwo ngiye kuyishyiramo. Imboga zanjye rwose zirasa neza kandi ziraryoshye pe. Sorry, kaguyemo. Ya tungurusumu yanjye ndangije kuyishyiramo. Ndagaragura. kugira ngo yivange. Ikindi kandi iyi tungurusumu ushyizemo rwose iratuma bihumura neza, kuko nyuma y'iminota 5 nayo iraba yahiye neza ku buryo mutabasha no kuyibonamo. Nk'uko muri kuyibona, urabona ko imboga zanjye rwose zirasa neza, ziranaryoshye nk'uko nababwiye. Turagaruka nyuma y'iminota 2. Ngiye kugaruka nyuma y'iminota 2, tungurusumu yanjye isa nkaho nayo yahwanye n'izi mboga zanjye. Ngiye gupfundikira. Ya minota 2 yarangiye, nje kureba ya sombe yanjye. Murabona ko tungurusumu itakigaragara. Urabona ko rwose agasombe kanjye kararyoshye pe. Izi mboga rero ubu ngubu aho zigeze, ushatse wakarura ukazirya, gusa ushatse hari abazirya zisibiye. Ako ngewe nk'ubu nisonjeye rwose, ubu ndazirya nta kibazo. Ariko hari n'abandi bakunda isombe irimo ubunyobwa, haba ubunyobwa bw'ifu cyangwa ubunyobwa iyi beurre d'arachide. Iyi ngiyi, iyi beurre d'arachide. Ngewe rero ubu ngubu ngiye gushyiramo iyi ngiyi, kuko yo ushobora no ko dusanzwe tunayirya no mu mugati nta kibazo. Ngiye kuhita ngishyiramo kano kanya, noneho ku buryo n'isombe yanjye bihiye. Ariko shyizemo iyi, nabanza gusa nkaho nyitogosa mu mazi kugira ngo ibase gushya neza, mbone nyisuke mu isombe yanjye, kuko isombe yanjye deja yahiye. Ubu rero ko ngiye gukoresha iyi ngiyi ho nta kibazo, ndabasha kuyishyira mu isombe ihiye nta kibazo. Mwaramutse, tugiye kureba uburyo ushobora guteka isombe itagira inyama. Turaza gukenera ikiro cy'isombe. Murareba ni isombe ikorerwa muri Togo. Marike yitwa Pendu, ariko ushobora gukoresha isombe iyo ari yo yose bitewe n'iyo ufite cyangwa niyo wabona ku buryo bworoshye. Iki ni ikiro. Turaza gukenera ibibiringanya 2. Mwaramutse, tugiye kureba uburyo ushobora guteka isombe itagira inyama. Turaza gukenera ikiro cy'isombe. Murareba ni isombe ikorerwa muri Togo. Marike yitwa Pendu, ariko ushobora gukoresha isombe iyo ari yo yose bitewe